Aka kanya umbonye wagira ngo ndi hora haro haro haro. Intambwe ya mbere nateye bambwira ko ngana mu mahanga, isuku yabuze bukeye, ahubwo agenda yiruma. Okay, stop. Take a selfie. Insta, Snapchat, kote posti. And then drop. Kichokozi. Ringa, ukomeje. Misetseka. And then run, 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 run. Halafu turn, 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 turn. Twende G. Jisha uwe. G, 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 G. Jisha uwe wewe. Baba, hungu, mumu, mama. Nimurataruka naribi wibuke urebe na padiri buri bongo n'ubugogosho biturinde indwara z'icyorezo tikiza hinduka intorezo uva ku gihembe ajya ku mudiri ararega. Papa, papa, Mwaki mwebwe. Papa yasaze, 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 Ngo iki? yasaze. Ariko muri kuvuga ibiki mwe? Kubera cyumva bitinze. Herve yasaze yewe. Ari he? Ari ku irembo. Tujye kumureba. Kristo w'i Nazareti inzira igana i Yerusalemu. Uyu musaza ushaka kugwa. Segengo ko mbona unyitegereza hari ubundi ubwo ntabwo unzi. Sibe ni ibiki koko Mana yanjye? Gusa ubundi nta nubwo uyu mwijima muri kuwubona kuki muba mutacanye amata. Uzi ukuntu usa meniji, uzi ko wagira ngo wibeshye gutera siraje inkweto uyitera mu maso. Ariko Serive wanyweye ibiki noneho? Ubundi se wowe umvugisha urinde? Ntabwo nkubona mani, cana itara tubone kuvugana. Enzo. Mama, papa, ntumbwire kumuguteruza ntabwo nabibasha. Oya ntabwo ari icyo ndashaka kujya kunzana. Kuzana amavugo twaza nabyo ntabwo nabishobora. Oya ntabwo ari byo yewe, genda unzanire igiti. Ibyo ngibyo ibyo biroroshye. Misetseka. Ndibuka aho twicaye twikayiye ndahakumbuye. Ni he, ni he batatuzi, ni he, ni he batumva izacu buri munsi, ni he, ni he, ni he, ni he. Nabyo abandi barabona. Mpora nibaza ni he aho nzaturiza, ni he mpora nibaza ni he, ni he, ni he, ni he. None mani G, uwo muhini muzanye mugiye kwica inzoka cyangwa ari isombe mugiye gusekura? Tugiye gusekura isombe dushyiremo imifuka y'inzoka. Urasetsa kabisa uziko. Ye, mwereka ko usetse nk'aho utunganya urugero. Uziko burya bambeshye ko ritera ubwenge, ahubwo ritera ibyago.